Ese waruzi ko nuruhinja rukigera kwisi ruhumeka inshuro 12 mu munota. Twese uyu mwuka duhumeka ni uduha ubuzima. Impungenge ariko 99% by'abatuye isi bahumeka umwuka urenze igipimo gikwiye ku buzima kubera ibikorwa byanjye nawe, nyamara kandi dushobora kubyirinda. Nguko uko tariki ndwi buri mwaka u Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwuka mwiza n'ikirere gikeye. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka iragira iti dushora imari mu bikorwa byo kubungabunga umwuka duhumeka. Ngaho rero dushora imari mu bicanwa nka cana rumwe, gaz, amashanyarazi, biyogazi n'ibindi. Tuyishore mu binyabiziga bikoresha amashanyarazi no mu bidakoresha ibikomoka kuri peteroli nk'amagare, tugenda n'amaguru hari ngombwa. Tunayishore mu gucunga neza imyanda twirinda kuyitwika. Ikindi dusuzumisha ibinyabiziga ku gihe. Abanyenganda namwe nimushore imari yanyu mu bikorwa bikoresha ikoranabuhanga rihuza n'amabwiriza y'ubuziranenge mu kubungabunga umwuka. Mukoresha amashanyarazi ava ku mazi cyangwa imirasire y'izuba. Twese dushore imari mu bikorwa byo kubungabunga umwuka duhumeka, bityo dusigasira ubuzima bwacu. Ubu butumwa n'ubwo ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije.